oya banzuze wino reka icyo nakoze ndagutegeka oya singana Murisho Daniel turaguheza umwana Murisho ndagusabye reka wikamera biti n'umugore we bamwuzira sha kamera Murisho baho ngaho ntaje gukora kushaka Murisho ndakwiyana kamera genda kamera kuri soka yanze kubera we Yes, muraho neza reka namwe mbasuhuze mbifurize ibihe byiza mwese aho muherereye hose ku isi amahoro n'ubuntu bwa Kristo bikomeze bibane namwe tubasuje cyane turabakunda cyane turabakunda mu buryo mutobitekerezamo dushimira cyane wowe wakoze subscribe turagushimiye cyane mu by'ukuri niyo nkunga ikomeye twifuza nawe utarayikora reka tugusabe kugira ngo ubashe kuyikora kugira ngo ibintu byose bigende neza hanyuma rero tuje kubaha amakuru yabyukiye muri iki gitondo ahitwa Uganda Imbarara niho turi uyu munsi niho duhagaze uyu munsi ku musozi w'Imbarara tuje kubaha amakuru rero yabyutse aba muri iki gitondo cyo kuwa kane Mbarara utese byagenze gute hari umuhungu witwa ngo ni James akaba ari umuhungu w'abasama hakabaho kandi n'umukobwa witwa ngo ni Joyce akaba ari umwana w'abasita habayeho ejo bundi nkuko mwagiye mubibona habaye haciye nk'iminsi 3 urumva ubwo abantu babapostinze ku wa mbere ndatekereza niba ntibeshe ko aribwo bashakanye ngo barangize abantu benshi baguma kubapostinga barabapostinga umuhungu witwa James n'umukobwa witwa Joyce umusitakazi n'umusama kandi mu by'ukuri abantu bombi bari baberanye biteye nk'ubwoba nuko abantu barapostinga buzura ku masitati njyewe abantu banje bose ni nkaho ari abajama babo kuko nabonye bapostinze ari benshi nuko habayeho rero uyu munsi abiwabo w'umukobwa babyuka baza gufata umukobwa bamusubiza iwabo nyuma y'iminsi 3 irenga bakaba baje gufata umukobwa wabo bamutahana utese byagenze gute rero haje se umwana n'abandi kabangahe abanyamuryango baraza ngo bashike muri misiyo yabo bari bashaka ko bahasanga James yamara bagashaka uburyo bafata James bakamuta muri polisi mu buryo bwo kugira ngo bimara akababaro bashitse ku bw'amahirwe make yabo niko twovuga ku bw'amahirwe menshi ya James basanga James yabimenye yihishe sanga James yihishe bafata umukobwa wabo niyo yaya mashusho muri kugenda mubona ku ma YouTube bafata umukobwa wabo baramusohora ku nguvu baramutahana ibi bintu mu by'ukuri ni bibi cyane ni bibi ku rwego rutabaho uyu mwana w'umukobwa bari ko bamukurura bamusohokana akanga kwikomeza muri abo urebye abagabo baraha ni nkaho bamwe wenda bari base wabo na James bari basebukwe akanga kwikomeza aho akananirwa kandi kwiyorosha ngo isa mukurure mbese
yari mu mayira abiri, yari yacyanganyikiwe. Nuko ngo barangize rero, bamaze kubura James, bafata Joyce baramusohokana baramujyana. Nyuma ndetse ngo bakaba bafashe na mushiki wa James, kuri ubu akaba ari muri polisi ngo avuge aho musaza we James ari. Umukobwa akaba akiri muri polisi kugeza ubu nyine, ariko ari ukugira ngo arange aho musaza we ari, namara wenda abashe kuba yorekugwa. Aha hantu turibaza ibintu byinshi. Niba aba bantu barakundanye, why imiryango ishobora kubyinjiramo? Kubera ko imiryango ishobora kuza ikabyinjiramo. Sawa, wenda imiryango hashobora kubaho kudashimana. Niba hashobora kubaho kudashimana, kuki baje kumufata nyuma y'iminsi ingahe? Kandi bari basanzwe bahazi, baturanye, bahegereye. James nta kosa yakoze kuko ntiyashimuse umuntu. James yarabomboye umuntu wamukunze, aramushaka, amugira umugore. Nuko ikindi, uyu mushiki wa James arazira iki? Arazira kuba atazi aho kuba James yarihishe, habe n'ubwo yubahazi. Ahavuge musaza we bamufunge? Ntago nahavuga, nareka bakamfunga iryo yinga aho kugira ngo amurange musaza we bamufunge ukwezi. Nuko ku rundi ruhande hakagaragara impamvu ishobora kuba baka James umugeni, ngo nuko hari umunyamerika wigezeho kumwirukaho, wigezeho kwiruka kuri Joyce, ariko ngo Joyce ntamukunde cyane. Hari ukuntu bano bacu bo hakurya bari mu kugira amakuta, noneho ugasanga ntibafite, hari izindi nenge nabo babuze. Bafite izo faranga ariko nabo bafite izindi nenge runaka. Hakaba n'abanyafurika badafite ifaranga nyinshi ariko bafite nkeya zo kubaho, kuko n'ubundi baba babayeho ubwabo. Ariko ugasanga wenda ari bazima, bafite amavuta, bameze neza mu bitekerezo, mu bintu zose. Ni ngaho rero uyu musaza yari yarakiriye ayo makuru y'uwo mu diaspora, arangize rero niyo mpamvu yo gusaragurika ngo aragarura umwana, kugira ngo uyu mwana w'umukobwa abashe kuba yogira shingira hanze. Yamara kumushingira hanze, agasigarana akaza si yoherezwaga ifaranga, akabagize umukwe wo hanze. Noneho habaye ejo bundi umwana wabomboka ku munyembarara, avuye ku munyamerika, abomboka ku munyembarara. Abongereza bazavuga ngo love win. Iyo bavuga ngo love win, biba bifite icyo bisobanura. Urukundo ruraganza iteka. Ni ukuvuga ngo waba ufite amafaranga, waba utayafite, waba uri mubi cyangwa mwiza, buri muntu wese agira uko akunda. Umutima wese ugira uko ukunda. Ni ukuvuga ngo umuntu wese uriho aba ategerezwa gukunda cyangwa se gukundwa. Buri muntu wese aba abyemerewe kandi abiterwa n'umutima, ntabwo abyitegeka. Hariho igihe ushobora kubyitegeka bikanga. Nuko none turibariza abantu, ese niba koko uyu mukobwa yari ategerejwe n'uwo mu diaspora,
watumye bamwaka umugabo we. Ese wa mu diaspora we, uku nguku wowe uri aho ngo uracafite umugore umaze iyi ngabombotse aracara umugore wawe? Aho uyu mugabo uhaye waka umwana umukwe mwiza usa gutya, iwuku ni sawa? Ni ibibazo byose, ibyo byose ni ibibazo dushobora kwibaza. Dusoje duheza James Paul, ariko nje numvaga wenda bazasubira bamugarurire kwa imani yangu nuko ntibishoboka ko zoreka kugira. Ariko yewe social media nazo ziramara abantu, media ziramara abantu biteye nk'ubwoba. Umugabo yaje ugarura umwana, kera undi muntu aba yibutse kwatsa kamera, aba yibutse kera gukamera, aba yibutse kera gufata video. Bantu ni bitangaza kweli, ni ibikenya. James dusoje tumuha pole. Ni benshi byabayeho, yihangane kandi nyuma barubatse. Hari igihe kimwe na kimwe ibintu bikubaho bikaba ari ukabona ni bibi, ariko ku bwa gahunda z'Imana ugasanga kandi atari byiza. Nigeze numva umusaza avuga ngo ntugashake aho batagukunze. Iryo jambo nanje ndarishigikira cyane, ntugashake aho batagukunze. Nutereta umukobwa akabwira abiwabo ngo uri kumutereta, abiwabo bakamubwira ngo ntibagukunze, washaka ukamwihorera. Ubwo ntuba uzi ikintu kizavamo. Uriya muntu aba ari umuntu uhari uri kugaragara gusa, ariko ntuba uzi ikizamuvamo. Niyo mpamvu rero utongangana cyane, utoshiramo imbaraga nyinshi. Dusoje duha James Paul na Joyce, ariko umukobwa wakunze itegeko azagaruka, ko nta handi hantu azaje. Umukobwa wagaruwe hagaragara na video. Iyi niyo ndowa ururigwa rukundo Bibiliya ivuga, nta handi hantu yoba kigiye, ahandi yose yoba agiye si ndowa. Uru nirwo rukundo Bibiliya ivuga, iyi niyo ndowa ye. Mureke abana babane, mureke abana bishakanire, bari bakundanye baranaberanye disi barasa, mbega abana beza barasa. Ni ukuri wogira ngo ni amahasha. Nuko none ga rero nuko niko amakuru ameze. Turabashimira mwebwe babanye natwe, mwakoze cyane. Mutange ibitekerezo byanyu, uvuga ati wewe bikubayeho wokora iki? Jewe bimbayeho ndaco nokora. None nokora iki? Baje nabomboye, baje kunyaka umugeni, sinihishe barambonye. Baramunoye se wogwana na sobukwe. Wamurusha imbaraga ukamusigarana umwana, nyamara sobukwe akavuga ngo iyi nkovu y'ahangaha ni wowe wayimuteye. Ikindi kintu, uyu musaza ko yaje nk'ufite gahunda yo kugwana, umuntu wamuzana igitobe, inkoni ibe nijya y'igitobe iresha gutya. Ariko abasama nabo kujya bazavuga ngo bagira ubwoba iyo bamukubita. Ariko bacu uko iyo bamukubita yari kwa amataha agashika akaba muzima agatuza, cyangwa akabazanira batayo ya polisi yose, ntawamenya.